Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radio inkingi basuhuje muri kumwe na Musabyimana Gaspard hano muri studio za radio inkingi Bruxelles mu Bubiligi. Turi kuwa mbere ku itariki 21 z'ukwezi kwa kabiri muri 2022. Nkuko mubimenyereye rero tugiye gusesengura amakuru yaranze icyumweru turangije cyo kuva ku itariki ya 14 kugeza ejo ku cyumweru ku itariki ya 20. Nabatindi rero reka dutangire. Inkuru yavuzwe cyane ndetse ikagarukwaho n'ibinyamakuru byinshi muri iki cyumweru mu mpera z'iki cyumweru turangije nuko umunyarwanda kazi Valentine Rugwabiza agiye kuzategeka ingabo za Loni ziri muri Afrika yo hagati no kuvuga mu gihugu cya Repubulika Centrafricaine. Mu gihugu cya Repubulika Centrafricaine muzi ko hariyo ingabo z'u Rwanda hari ziri mu gice cya Loni yo bita MONUSCO hanyuma hakaho n'izindi ziri pembeni. Perezida Touadera yaje gusaba Kagame akazimuha kugira ngo zijye kumurinda izo ngizo rero nizo zirinda umuryango we nizo zimurinda ku kazi ndetse muribuka ko vubahanga n'ibinyamakuru byatangaje ko umwe mu bakobwa bari muri abo basirikare wakoraga mu rugo arinda umuryango wa Touadera yageze aho bakabyarana umwana ibyo ariko ni ibindi icyo akora nuko nawe n'umukwe rero hakaba hagiye kubayo undi munyarwandakazi uriya Valentine Rugwabiza. Valentine Rugwabiza rero agiye gusimbura umusenegare umuntu wo muri Senegali warutegekaga ziriya ngabo za Loni noneho rero akaba kandi muri Loni yara kandidature ye yaratanzwe n'umufaransa witwa Jean-Pierre Lacroix. Icyo umuntu yavuga kuri Valentine Rugwabiza nuko nkuko tubibona aha ngaha yabaye ambasaderi w'u Rwanda mu Busuwisi yari mu ishami ahagarariye u Rwanda mu ishami rya Loni riba mu Busuwisi ahura n'undi mufaransa witwaga Pascal Lamy rero icyo gihe nawe yatanze kandidatire yaravuga ati Valentine Rugwabiza ndagira ngo abe umudamu unyungirije ni ukuvuga rero ko uriya Valentine Rugwabiza yabaye umuntu ukomeye cyane wungirije ishami ry'isi yose rishinzwe ubucuruzi icyo bita OMC Organisation Mondiale du Commerce. Valentine Rugwabiza rero yavutse mu 1963 ariko nk'uko bigaragara ni umudamu ugifite itoto yakoze n'akazi kenshi cyane mbabwiye ko yakoze mu Busuwisi akahava abonye undi mwanya wo kuba umunyamabanga wungirije w'ishami mpuzamahanga urugaga mpuzamahanga rushinzwe ubucuruzi ku isi hanyuma no muri Loni rero murabona ko yagiye ari ambasaderi naho uriya mufaransa witwa Jean de la Croix akaba n'ubundi Jean-Pierre Lacroix akaba nawe nyine amutanze kugira ngo ajye gutegeka ziriya ngabo zo muri Loni. Iyi nkuru yavuzweho n'ibinyamakuru byinshi murabona iki kinyamakuru RFI kiravuga ngo ONU rwandaise Valentine Rugwabiza alice pour dire MONUSCO mu Rwanda naho Kigali Today yabigarutseho ivuga ko ambasaderi Rugwabiza ashobora guhagararira umunyamabanga wa Loni muri Centrafrica hanyuma ndetse n'ikinyamakuru kitwa Arashide cyashyizeho iriya foto bakomeje gukoresha. Valentine Rugwabiza rero ategerejwe muri Centrafrica kuko ibintu byose ubona byararangiye baramushyizeho azasimburana rero n'uriya mugabo hagati y'itariki 25 na 28. Umuntu yakubutse ko Valentine Rugwabiza n'umudamu wize yize muri za Université za Congo arangije akorera ibigo mpuzamahanga by'ubucuruzi ndetse no mu Rwanda yashinze ibigo byinshi by'ubucuruzi yigisha n'abadamu b'abanyarwandakazi uko bakora ibyashara. Igihugu rero cya Centrafrica gisa naho u Rwanda rugifatiye runini cyane kuko guhera muri Kamena muri 21 uhagarariye abapolisi bari mu butumwa yitwa Christophe Bizimungu ni ukomeye cyane ndetse yasimbuye umufaransa n'ubundi nawe witwa Pascal Champion ni ukuvuga ko ni ushinzwe igipolisi muri Centrafrica ndetse harimo n'umunyarwanda witwa Vedaste Karima ufite inshingano z'ubuhuzabikorwa muri gahunda z'ubutabazi. Murumva rero navuze ko uriya Touadera n'ubundi yari asanzwe ari umukuru w'abanyarwanda murumva n'aba bose bamukikije n'izo ngabo zose
muri zo ngabo za Runi nyine nkuko nabibabwiye harimo abanyarwanda 1,666 na opolisi 459 ariko izo ni pembeni kuko bambizo ni za Runi naho pembeni Kagame yamwohereje ingabo zigera ku 2,000 n'ubundi zo kugira ngo zimurinde zimurindire n'umutekano ndetse zirindire n'umutekano umuryango we kuko muribuka ko yagirijwe n'inyeshyamba zikomeye cyane ndetse zashatse gufata umujyi wa Bangi hanga gatoya abasirikare b'u Rwanda bahanganye na ya societe wa Guinée nababwiye kuko bose bariyo ariko ikindi umuntu yavuga nuko muri Centrafrica ntabwo ari kugenda ngo basike hariyo diyama nyinshi cyane no kuvuga rero ko iyo mbona babyiganira hariya nuko nyine haba harimo akantu kagaragara Valentine Rugwabiza rero tumwifurije akazi keza naho akazahikura kuko nuko nababwiye hano hose yagiye akora yagiye ahikura neza nababwiye ko mu Busuwisi yagiyeyo ari ambasaderi mu ishami agiye guhagararira u Rwanda mu ishami rya Runi ihariya uriya mu Faransa witwa Pascal Lamy akamukingira ikibaba bakamutora niwe mugudamu wa mbere wategetse wagiye muri uriya rugaga n'ababwira rwa OMC hanyuma none murumva ko muri Runi naho uriya Jean Pierre Lacroix ushinzwe ingabo zose za Runi ziri ku isi nawe yamutangiye kandidatire aravuga ati uyu mudamu n'indashyikirwa murumva rero ko uretse no kuba yarize université afite n'ubundi buhanga bwo kumenya kubana neza ndetse yagashaka n'umwanya ukwiye tumwifurije rero akazi keza indi nkuru yabaye kimomo muri iki cyumweru turangije nuko ubucamanza bw'abafaransa bwarangije dosiye bwakoragaho kwicwa rya perezida Habyarimana n'indege ye bamanuye bamaze bayirashe iyo nkete rero kurdo cassation no kuvuga urukiko rusesimanza rwavuze ko iyo nkete bayihagaritse kubera kubura ibimenyetso ibyo ngibyo ngira ngo twarabivuze twavuze ko kuba bavuze ko nta bimenyetso bihari igihe bizaboneka wenda urubanza rushobora kongera gusubukura iyi rero ni inkuru yagarutsweho ikinyamakuru Le Monde kuko iryo tangazo rivuga ko urukiko rusesimanza rw'Abafaransa rwahagaritse anketi byabaye ku wa kabiri ku itariki ya 15 ibinyamakuru byinshi by'Abafaransa byo byanditse ku nkinyiro kuri international ivuga ko n'ubundi Ubufaransa bwahagaritse iriya anketi na France 24 nayo yabyanditseho ndetse na La Presse nayo yabyanditseho ni byinshi rero ibinyamakuru byabyanditseho iyi ni voix ijwi rya Amerika naryo ryavuze ko hari enorieux hanyuma n'iki kinyamakuru Le Parisien murabona ko cyacyanditseho hanyuma n'iki kinyamakuru cyitwa Le Telegramme murabona ko cyashyizeho bisigazwa by'indege ya Habyarimana nyine byaguye mu busitani iyo nkete rero bahagaritse muzi ko Juge Bruguière niwe wari wayitangiye ndetse avuga ko abasirikare 9 wabona aribo bahanuye indege none ubwo rero ni ukuvuga ko ibyo birangiye n'abavoka babo barishimye baravuga bati banditse itangazo bavuga ko nyine batsinze kwa nyeti ihagaze ariko nababwiye ko wenda umunsi umwe hazagira ikintu kizayibyutsa bavuga bati reka turebe ni ukuvuga rero ko ibintu bya politike iyo birimo inyungu n'ubucamanza rimwe na rimwe burahazaharira nk'uko abantu benshi bakomeje kubivuga berekana ko ubucamanza bw'Abafaransa hariya utitwaye neza kubera ko ibimenyetso birahari biriya bintu byo kumanura indege ya Habyarimana n'ikimenya bose nta muntu utabizi ntabwo rero abafaransa ari babyo barabizi ariko ni ukubera ko nyine nk'uko nababwiye inyungu z'abafaransa muri iki gihe ntabwo ziri hariya ziri muri barimo barongoza u Rwanda ngo rubarinde ibinombe bya totari barongoza u Rwanda ngo barebe uko bagerageza kubarinda inyungu zabo muri Centrafrica tugiri kuri dosiye nyine y'indege ya Habyarimana na genocide mu Rwanda iki kinyamakuru Le Monde nacyo cyatangaje inyandiko cyayitangaje kwa gatanu ku itariki ya 18 baravuga rero ngo genocide u Rwanda Hubert Védrine défend devant la justice son nom et celui de François Mitterrand aha ngaha Hubert Védrine yari secrétaire général wa président Mitterrand muri présidence ya Mitterrand aha rero hakaba hari umusirikare witwa Guillaume Ancel wakomeje kumuserereza avuga ko Hubert Védrine kuba yari
yarakoranaga na Mitterrand nawe afite uruhare muri genocide yabaye mu Rwanda. Aha ngaha Védrine yakomeje kuvuga ko uriya musirikare witwa Lieutenant Colonel Ansel wari mu Rwanda muri Operation Turquoise akomeje kumusebya, niyo mpamvu yageze aho akajya kumurega mu bucamanza kugira ngo ubucamanza bubakiranwe. Védrine yaravuga ko uriya Lieutenant Colonel Ansel yamushebeje cyane cyane kuri internet hagati itariki 26 z'ukwa gatatu kugeza ku itariki ya gatatu kwa gatandatu mu 2021. Avuga ko uwo mugabo Guillaume Ansel yatangaje ibintu byinshi cyane bisebya bisebya Ibel Védrine, amugereranya ngo yaravugaga ngo l'ancien proche de François Mitterrand à cause de l'ex-militaire, ngo yamuregaga kumusebya no kumutuka mu ruhame ndetse akoresheje za tweet n'inyandiko cyane cyane ku kinyamakuru cye kiri kuri mandasi cyitwa Ne pas subir. Avuga ko ibyo yatangaje byose ari 2024, hanyuma Guillaume Ansel rero ngo akavuga ko Ibel Védrine ngo ari umuntu ngo wiyemera cyane ku buryo ngo adashobora no kwishyira en question, adashobora niba kwicuza ibyo yakoze. Amugereranya na Maurice Papon. Maurice Papon ni umuntu abafaransa bafunze hariya kubera ko baciriye urubanza kubera ko yari ijanditse mu bwicanyi bwa jenoside yakorewe abayahudi ariyo bita la Shoah. Ibyo rero byose byababaje uyu mugabo Ibel Védrine, niyo mpamvu yagiye kurega uyu Guillaume Ansel. Jeune no ku tariki 18 bari bageze mu bucamanza bagiye kwisobanura. Indi nkuru yavuzwe ni inama yahuje hano i Bruxelles mu Bubiligi ibihugu bya Afurika byo muri OUA n'ibihugu byunze ubumwe by'Uburayi Union Européenne. Iyo nama rero ikaba yarabaye kuri ariya matariki yo kuri 17 na 18 hano i Bruxelles. Perezida Kagame akaba yari ayirimo nk'uko tubibona hano kuri tweet ya Presidence y'u Rwanda, murambona ari kumwe na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Dr. Biruta. Ayo ni amafoto. Iyi nama rero Kagame yari ayirimo. Ubushize nari na mu kiganiro nakoze mvuga uko imyigaragambyo yagenze, nari navuze ko na Tshisekedi yajemo. Nshimiye cyane cyane abakunzi ba Radio Inkingi bambwiye ko atari byo, nari nabivuze nihuta. Nizere ko mwanyumvise kuko kwibeshya bibaho, buri muntu wese aribeshya. Nkaba rero nshimiye nyine ababimbwiye, ariko nahise mbikosora. Muri inama rero icyo twavuga, yego ngira ngo u Rwanda ho noneho ntabwo twabonye ibyo rwifuzaga, kuko usanga ubwo Perezida Kagame rero yavuze ko urukingo ruzakorerwa mu Rwanda, ntabwo ariko byagenze, kuko iyi nama yemeje ko urukingo ruzakorerwa mu bindi bihugu uretse u Rwanda. Mu bihugu rero bizakorerwa mu rukingo harimo Afurika y'Epfo, hakabamo Kenya, hakabamo Egypte, hakabamo Tunisia, Senegal na Niger. Ni ukuvuga rero ko u Rwanda nta rurimo, basa naho barusifuye. Iyi nama kandi y'ibihugu bya Afurika n'ibihugu byunze ubumwe by'Iburayi yabaye Perezida Kagame yizamo, muribuka ko yanyuze muri Qatar. Muri Qatar rero muziko Qatar ubungubu nayo ifite imari nyinshi yashoye mu Rwanda, yaguze ikibuga cya Bugesera barimo bubaka, ifitemo imigabane myinshi cyane, ndetse ifite imigabane myinshi muri Rwanda. Igomba kuba ishaka ngo no kubaka amahoteli menshi cyane, kuko Qatar ni igihugu gifite amafaranga menshi cyane kubera peteroli n'agahugu gato ariko gakize cyane. U Rwanda rero rukaba rwaratangiye kujya hari amafaranga narababwiye ko nyine Perezida Kagame mwenye witeka abahazi yanyuzeyo rero agiye gutsura umubano, ariko mwumva ni ibintu by'ibyashara byari birimo. Indi nkuru yakomeje kuvugwa muri iki cyumweru turangije ni ibura ry'umuhanzi Innocent Bahati. Bakomeje kubigara ko hari ko hari umuryango witwa PEN International wanditse ibaruwa ndende yandikira Kagame bamubwira ko umuntu agomba kuboneka. Ubwo rero nibwo RIB yatangiye kuvugishwa uwitwa Thierry Murangira, ati yagiye i Bugande. Urumva nyuma y'umwaka yari amaze abuze Bahati niho bavuze ngo yagiye i Bugande, kubera ko nyine uriya muryango wari ubokeje igitutu. Ahangaha Radio France Internationale murabona ko ibisubiramo ikavuga ngo umusizi Bahati ngo yagiye muri Uganda, nkuko ngo banketeri babivuga, ni ukuvuga bariya bantu ba RIB. Ni inkuru rero banditse ejo bundi kuri tariki ya 18, ariko nyine na RIB aho bukera bizayifata, kuko byerekana ko uriya muntu bamunyuruje, kubona rero watangiye kubivuga ko watangiye kubotsa igitutu, ntabwo dosiye yari yarangira. Ni bakenyere bakomeze.
maze rero aya makuru yavunaguye reka mbashimire kwa mukomeje gushyikira radio inkingi mwari kumwe na Musabyimana Gaspar ngaho rero naho kwa mbere utaha.